aho bigeze ku mugabo wese witegura gushaka umugore ntuzigere na rimwe usimbuka ikizamini cy'isuzuma rubyaro kubanza kureba ko uwo mugiye kubana kurushinga abyara. Nshuti bavandimwe, ubu butumwa ni ubwanyu. Nitwa Samuel Mugisha. Menya byinshi kubera mu isi wigiramo amasomo y'ubuzima. Iyo niyo ntego y'ibiganiro tukugezaho hano buri cyumweru. Niba wifuza kujya wiga amasomo y'ubuzima, kora subscribe nonaha. Niba utarayikora ntuzajya uracikwa n'ibiganiro byacu mu gihe kizaza. Ikaze. Ndi umunyamategeko. Mu mashuri makuru na za kaminuza ntabwo hakiri ahantu ho kwigira bisanzwe. Uzi ibintu bibera hariya. Uyu munsi abakobwa bari mu kugurisha amagi yabo atuma babyara. Urubyaro rwabo bari kuruteza kuri make make. Ibyo byose bakabikora cyangwa se babikora hari impamvu imwe gusa: kurokoka, bitanga imibiri yabo kugira babashe kugura telefone zigezweho cyangwa se babashe kubaho ubuzima runaka. Akenshi uzasanga ari ubuzima bw'agaciro cyangwa se bw'igiciro cyinshi bo bita ubuzima bakeneye. Bamwe bahatirwa kubikora, abandi babikora ku bushake. Nyamara benshi muri bo ntibanibuka gutekereza ku ngaruka bizabageraho. Ababyeyi, nge ndi umunyamategeko. Mugenzura abakobwa banyu, bashiki banyu mu bigo babamo. Ntukibwire ko kuba bari guseka mu mafoto byose bimeze sawa. Babaza ibibazo, ubasure kandi ubayobore. Kubaho urukundo ntabwo ari byo bihagije gusa. Ubwiza ntabwo ari bwo ngenderwaho. Urubyaro rw'aba bakobwa, rw'aba bana, abenshi muri bo barukuyemo. Niba ari ngiye kugusomera. Turi mu kinyejana aho abantu benshi basekera hejuru y'ibikomere biremereye cyane bagendana nabyo muri bo. Bisaba ubwenge no kubyitaho cyane ngo ubibone. Mu gihe bimeze gutyo ku bagore n'abashakana nabo, abagabo namwe nimunyumve. Irari mugira rizabica vuba kandi kurusha ubukene. Reka tureke ibintu by'ubugoryi. Umugabo ntasenywa n'abanzi be, ahubwo asenywa cyane n'abagore yirukanka inyuma. Dore ukuri guteye ubwoba. Uko biri kose uri kwiruka inyuma y'uburanga kurenza imico n'imyitwarire. Abagabo benshi iyo babonye amatako meza n'iminwa myiza isize amabara y'abagore ngo bahita bibagirwa intego zabo bafite hano ku isi. Nyamara kwijandika mu bagore igihe cyose uwo mugore nta kindi azana ku meza yawe usibye kuryamana nawe, kugutwara amafaranga n'amakimbirane yerekeranye n'amarangamutima, ubikora uwo mugabo azaba ameze nk'injiji yitegeye intwaro kirimbuzi mu kanwa kayo, yiteguye kurasa igisasu rutura ku hazaza hayo nk'injiji y'umugabo. Slay Queens ntago ari abagore. Slay Queens ni ibiyayurabwonko. Dutuye mu isi aho imihanda y'isi yuzuye kandi izengurutswe n'amasura meza, nyamara ubugingo bw'abahetse ayo masura bwambaye ubusa, burimo ubusa. Uwo mukobwa, uwo mugore mutashakanye azakumaraho amafaranga, azagutwara igihe, ariko kandi azakwiba amahoro y'ubuzima, azakwiba ubuhangange bwawe nk'umugabo, azabukwiba rwose. Azabigukora ubundi ashaka indi ndangare y'umugabo ayikore nk'ibyo ngibyo. Irari mu buzima rirema abagabo b'abanyantege nkeya. Ikiba kuri abo bagabo isi ubwayo irabasibika bavanaho. Utekereza ko ibyo uri kwijandikamo ari byo uri kwishimisha. Nyamara uko kwishimisha kwawe niko kwateye ubukene bwawe ufite uyu munsi, niko gutuma uhuzagurika cyangwa se uguhuzagurika kuranga ubuzima bwawe ubayemo. Niyo mpamvu udatera imbere. Mu gihe abandi bagabo bari kubaka ubwami bwabo hano ku isi, wowe wibereye mu bari n'abategarugori bateye neza. Ikiguhugije nibura ni ukubona umugore umwe wiyitaho. Umugabo wese utabasha kugenzura imashini y'ipantaro ye cyangwa se utabasha kugenzura imashini y'ipantaro ye cyangwa se munsi y'umukandara he, nta nubwo yabasha kugenzura ahazaza hiwe. Niryo jambo ryanditse hano. Kwihagararaho k'umugabo nibwo bwirinze umugabo aba ashobora kwishingikirizaho bwonyine. Mu gihe cyose ikibero cyoroshye n'ijwi riyunguruye bikurangaza ugata umurongo, rwose icyo nakubwira ntabwo uraba tayari ngo ube wabasha kuba umunyembaraga hano ku isi. Birababaje gusa ndagusaba, hagarika gushora amafaranga mu bizakwisenyera, mu bizakwica. Umwishyura amafaranga ubukode bw'inzu mu izina ry'ubukobwa kuko ari umukobwa. Niwo mugura amayinite y'ukwezi unamwohereza amafaranga. Muri make niwo utuma ubuzima bwe bworoha. Ariko se wowe uvanamo iki, ukuramo iki? Umutwe udakira, konti ya banki isigaye ubusa. Ariko kandi rimwe na rimwe
uzasanga izina ryawe rizangirika cyangwa se ryangirikira aho ngaho muri ibyo bikorwa. Ibyo nibyo usarura gusa. Bakuze nk'injiji itanga umutungo wayo mu izina ryo kubakira ubuzima bwiza abagore n'abakobwa. Ntukizere isi, uyu munsi ni wowe ugezweho, ejo n'undi. Ibi bisobanukirwe niho uzamenya ko uwo mugore atari umwizerwa indahimuka kuri wowe, ahubwo byose abikorera igifu cye, inda ye. Ntabwo ari izina ryawe rwose. Buri gihe uzahitemo kubaka umurage hejuru y'irari cyangwa se irari ugira. Iki gihe uzaba watangiye guhitamo amahoro, intego ndetse kandi n'ubukire. Umugabo ntabwo ari uriya uryamana n'abagore benshi utabara, ahubwo ni uriya ubasha kubaka izina n'amafaranga ubwayo atabasha kugura. Umukire wa mbere ku isi wamugura amafaranga ngahe? Izina rye warigura ngahe? Dore ijambo rya nyuma. Inzira y'ubusamo wanyura ku buryo upfa nabi. Inzira y'ubusamo wanyura ku buryo upfa nabi, ukenye, ushaririwe, ubihiwe, waribagiranye. Ni ukwiruka inyuma y'abagore batagira icyo bongera ku buzima bwawe usibye imikino, kugusaba amafaranga, bagutera umuhangayiko. Nutabasha kugenzura irari ryawe rizakwirangiriza. Umugabo w'umunyantege nke ahinduka umucakara w'ubwiza, ariko umugabo nyawe, umugabo w'umunyabwenge, yubaka ubwami, yubaka ubuzima abiza nabo ubwabo bazifuza kubamo, bazamwingingira kubamo. Ushaka iyindi video nk'iyi, ikindi kiganiro nk'iki, ngiye kukigushyirira ku kirahuri cyawe uri kureba ari iki ngiki. Turasoje. Hano tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, inkuru zigezweho n'amasomo y'ubuzima, tumenya byinshi kubera mu isi. Niba tukiri kumwe wakunze ikiganiro, manuka munsi y'iyi video ukore subscribe niba utarayikora. Andika ijambo rigira riti duhereza ibindi. Nanjye ndashyiramo agatege ndusheho kuba ibiganiro byinshi byiza n'amasomo y'ubuzima. Ntibagirwe guhereza ikiganiro like, unagisangiza abandi mu magroup bamo cyangwa se bagenzi bawe. Nitwa Samuel Mugisha, ndabakunda cyane mwebwe mushigikira. Naho ubutaha.